Abagize imitwe ya politiki yifatanyije na FPR kwamamaza umukandida wayo bashimangira ko badashobora kwitesha Paul Kagame kuko bazi neza ibyo yafashije u Rwanda haba mu iterambere no kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda. Ni mu gihe umukandida wa FPR Inkotanyi Paul Kagame yavuze ko Abanyarwanda bazakomeza gufatanya urugamba rw'iterambere bwubakiye ku buyobozi bwiza. Bindi kuri iyi nkuru turabyezwaho na Jean-Claude Mutiyezu. Wari umunsi wa kane w'ibikorwa byo kwiyamamaza k'umukandida wa FPR Inkotanyi. Akarere ka Nyarugenge niko kari gatahiwe. Ibihumbi by'Abanyakigali ndetse nabo mu turere duhana imbibe n'umujyi ntibahesha imbamutima zabo ubwo umukandida Paul Kagame yasesekaraga kuri site ya Rugarama mu murenge wa Nyamirambo. Sheikh Musa Fazil Harerimana ukurisha KPDI yifatanyije n'indi mitwe ya politiki kwamamaza umukandida wa FPR yavuze ko bitashoboka ko bagira undi mukandida uhiga Paul Kagame bitewe n'uko ibyo yagejeje ku Rwanda byivugira. Kuba yarabashije guhindura imyumvire y'Abanyarwanda, Abanyarwanda bakabumwe bakagendera hamwe, akaguru kamwe, akaboko kamwe, bakareba imbere kimwe, icyo ni icya mbere tumushimiye. Umukandida wa FPR nyakubahwa Paul Kagame yabwiye abari kuri site ya Rugarama ku cyamuzanye ari ukubashimira uruhare bagize mu kubaka amateka mashya y'igihugu no kucyubaka kikagera ku iterambere kiriho kugeza ubu. Yavuze ko mu myaka 30 ishize yerekana ko iterambere rishoboka ari nabyo yabasezeranyije no mu minsi iri imbere kuko abizeyeho kuzamutora ari benshi. Mwabintumiyemo rero ntabwo muzabinsigamo, zaho turi kumwe ntabwo muzantererana. N'intare ziyobowe n'intare. Abitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza k'umukandida wa FPR Inkotanyi bazi neza icyo gutora neza ari cyo kuko bafite impamvu nyinshi zo guhitamo uyu mukandida. Ni uko yahesheje icyubahiro abasilamu. Abasilamu mbere bajyaga kwiga hanze bikaba ngombwa ko bakura amazina y'ubusilamu bagahimba amazina y'ubukirisitu kugira ngo babone uburyo biga. Ndetse usibye kumwongeza amazi n'ikindi cyose cyaba cyose twiteguye no kwitanga kuko turamukunda cyane, ari amajwi ari ibiki byose dufatanya, tugomba gufatanya kubaka igihugu cyacu kuko turamukunda cyane, amajwi ni ijana ku ijana. Wageze hano saa cyenda z'ijoro kubera ko turamukunda. Ese wowe ntabwo babibona koko? Urabimusabye ngo ashaka no kubimusaba nange ngo yigende mbanze mubwire ntabwo yanyumvishije. Ibikorwa byo kwiyamamaza k'umukandida wa FPR mu karere ka Nyarugenge byaje bikurikira ibyabaye ku munsi w'ejo mu karere ka Muhanga na Ngororero. Kunyerera ku iterambere cyangwa se undi muvuduko w'iterambere niwo umukandida wa FPR yabwiye cyangwa se yasezeranyije abaje kumva imigabo n'imigambi ye mu myaka 5 iri imbere igihe bazaba bamaze kumuhundagazaho amajwi. Ibi rero nibigaragaza yuko akurikije ibyagezweho mu myaka 30 ishize binashoboka yuko iterambere mu yindi myaka 5 iri imbere naryo rishoboka. Jean-Claude Mutiyezu, Televiziyo y'u Rwanda, i Kigali.